izina rikuraho ibyari bitari gukurwaho bigakurwaho, izina riremesha bitari kuremwa bikabaho, izina risura, izina rikiza ibimuga n'ibirema, izina risura, izina rihumura impumyi zigahumuka, izina, izina, izina riha inkumba kubyara zigaheka. Amarira, amarira ya Hana havuyemo Samweli araheka, amarira ya Sara havuyemo Isake. Iryo zina rirema ibitari kuremeka bikata, iryo zina, iryo zina rirakomeye. Iryo ashatse kurivuga nabi ntabwo ajya agubwa neza. Nushatse kubangamira uwaryizeye urivuga nawe ntabwo agubwa neza, kuko ni zina rikomeye risumbi si risumbi ijuru. N'izina, n'izina rikomeye ritangaje rirakomeye. Muririmbyi nawe ejo bundi yaravuze aravanga, iryo zina ryiza ndarikunda ry'umucunguzi wanjye. Iryo irembo ryera TV, irembo ryera TV. Burya umugongo ni urugingo rufashe ubuzima bw'umuntu bwose. Buriya nari ndwaye umugongo bikaze, ariko nkaza nkabona nkoze umurimo w'Imana nkongera ngataha, nagera mu rugo nkongera ngashima Imana. Imana rero yarakoze, yankijije uwo mugongo, nawukize mu kwezi kwa kane. Ariko kuva mu kwa gatatu kugera mu kwa kane hagati aho waje kunkomerana ku buryo n'akazi kanjye nkora bwite ntago nashoboye kujya njyayo. Urumva n'umurimo w'Imana byari byanze, mbaho ndyamye ukwezi kose ntabyuka. Ariko aho ndyamye nkajya mbwira Imana, nkabwira ngo ubu buriri ntacyo hari cyose ubu buri kugukorera, nkabwira ngo umfashe, umbabarire, unkize, subire mu murimo wawe. Hanyuma rero ndashima Imana, shimye Imana yankijije uwo mugongo. Ntibyari binyoroheye, nta nubwo byari byoroshye. Nararyamaga kubyuka bikaba ikibazo, nanabyuka bakanyegamiza ibintu byinshi. Satani yari afite umugambi wo kunshyira mu kagare, nkajya ngenda nicaye. Ariko nongeye gushima Imana mu by'ukuri, kuba nongeye kugaruka hano ndi kugenda n'amaguru yanjye abiri, mbishime Imana. Imana ishimwe. Kandi nsabiye umugisha mwarimu wagize uruhare kugira ngo uyu munsi mbe ndi hano, nawe Imana imuhe umugisha. Nsabiye n'umugisha umuyobozi wa gahunda wampaye karibu, nawe Yesu amuhe umugisha, si byo se? Imana ibahe umugisha. Namwe mwaje kumva ijambo ry'Imana, Yesu agira ute? Abahe umugisha. Reka rero dufate Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana. Turambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Turasoma imigani ibice 18, umurongo wa 10. Turasoma imigani ibice 18, umurongo wa 10. Hari ijambo rivuga ngo izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye umukiranutsi ahungiramo agakomera. Amen. Reka dusubiremo rimwe. Hari igihe umuntu aba asomye yihuta cyangwa se vuba vuba, hari utarahagera. Ijambo riravuga ngo izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye umukiranutsi ahungiramo agakomera. Amen. Mwakire ijambo ry'Imana. Aleluya. Reka nsabe umukirigita nanga yegere inanga. Ese ko wicara kureba biba byagenze gute? Hanyuma turirimbe umuririmbyi wa 16, ariko ibitero bitatu byonyine, kuko uyu muririmbyi ni muremure. Tuvuge ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Amen.
abaye subishimira izina rye ryiza riba mari mibabaro haleluya rikabatinyo oh riba mara riba mari mibabaro rikabatinyo Umutima ukomeretse Haleluya niryo riukiza Ushanjerira uhaza Iruhura rirurushe Ushanjerira uhaza Haleluya rirurushe Nibyo ngabo yanjye nziza ihora inkingira n'urutare nubakaho inzu yanjye yitagwa n'urutare nubaka inzu yanjye inzu yanjye yitagwa urumutambye urumutambye n'umwami n'umunegeka n'umugeri n'umugeri ujyandagira n'inshuti n'inshuti n'isera n'umugeri mwiza n'umugeri ujyandagira n'inshuti n'inshuti n'isera Amina. Amen. Aba Yesu. Abamwiringiye. Hallelujah. Abamwizeye. Bajya bishimira. Izina rye ryiza. Ngo kandi ryo zina. Riragaruka rikabamara iki? Umubaba. Byarageza rikagira uti. Rikabatinya. Manishimwe ngo kandi umutima ukomeretse iryo zina niryo rihukiza ushonje rirawuhaza riruhura urushye haleluya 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 hepfo yaravuze ngo uri umutambyi neme Umwami ntegeka Arabango numunje rujye undagira ngo kandi ni inshuti nize mu gihe abakwizera twababuze mu gihe umuntu atakibona yizera ariko ndagira ngo ngushishikarize wongere wizere Kristo Amen Niwe wenyine wo kwizerwa hepfo aravuze ngo uri umutambyi neme uri umwami ntegeka uri inshuti isera Imana ishimwe haleluya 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 reka twongere tuzamurire Imana icyubahiro turebe ko muhari haleluya haleluya Haleluya! Reka Yesu tumukomera amashyi. Mes! Ndi gushaka kuvuga kuri Yesu. Amen. Ndashaka tuvuge kuri Yesu. Ndashaka tuvuge kuri izina rya Yesu. Izina rimara umubabaro. Izina rimara gahinda. Izina rikuraho intimba izina rihindura ibitari guhinduka bigahinduka izina rikomeye izina ritajya rimenyerwa izina rifite ubuhamya bwiza izina cyamo kumva kuri iri zina kongera ukatekereza kuri iri zina izina Iyo umuntu abyaye hajya habihe igikorwa cyo kwita umwana izina. Natwe twaravuye
twita dufite amazina twita ariko mwisi hose nta zina rimeze nk'irya Yesu nta zina rifite imirimo ikomeye nk'irya Yesu nta zina rirya rihindura ibintu bigahinduka nk'izina ryande rya Yesu nta zina twizereyemo tukariboneramo umugisha uretse izina rya Yesu bivuze ngo nta wa musire mbo iri zina nta muntu warisimbura yarigeze ku bikomeye biroro yarigeze ku bidasohoka birasa iyo rigeze ku bitari gukunda birakunda iri zina rya Yesu ni izina rikomeye ndagira ngo ngushishike wongere uryise hari indi zina tuzabona rizasimbura irya Yesu hajya ha abantu bakomeye umuntu akamamara izina rye rikamamara yatambuka abantu bakegerayo ariko ntabwo bakomeye kuko ntabwo twamusenga ntitwamupfukamira ntitwamusenga tugiye kurya ntitwamusenga nijoro tugiye kuryama ntitwamuvuga mu gitondo tubyutse ntitwamuvuga tugiye mu bivuga ngo iri zina rya Yesu izina rya Yesu ni umunara muremure ni ku ijambo ritubwiye umukiranutsi umuntu ukora ibyiza ahungiramo agakomera amaganya agashyira nimba zikarangira kugenda sukuma bigashyira izina rifite amateka meza kandi akomeye utabona kuri indi zina ryaryo ryose reka nibura tumuzamurira icyubahiro tukimuhe izina rye ni umunara ukomeye umuntu ubuze uko agira ahungiramo agakomera izina rye izina ritangaje bivuze ngo ukomeye ni Kristo wowe ntabwo ukomeye gute se ukomeye gute ntabwo ukomeye hakomeye kiri wabambwe igorogota ku musaraba kandi iryo zina umuririmbye mu gitondo yavuze ngo kera baryiringiraga mu gitondo niko yavuze ngo kera abantu baryiringiraga bivuga ngo tumufite Yesu ntitwifuza sindi ntwaro Yesu ahari ibindi bintu cyangwa ugafashwa cyangwa ukumvira ijambo neza kumvira izina rya Yesu izina rikomeye ry'igitangaza izina rihindura ibitari guhinduka bigahinduka izina rikuraho riraza rigakuraho andi mazina batwise rikayahanagura rigakuraho ibyago n'amakuba rigakuraho rigakuraho amarira kuwari uri kurira iri zina riracengera rikagenda rikageraho ibintu byananiranye bigakunda bikemera iri zina izina rya Yesu Haleluya. Mujye mwikiriza. Haleluya. Haleluya.
iri zina rya Yesu rirakomeye. Ni zina rifite imirimo ifatika, ni zina risobanutse, ni zina. Ushatse kurivogera ntabwo ajya abaho neza. Bavogera andi mazina yose, ariko irya Yesu. Ushatse kurivuga nabi ntabwo ajya agubwa neza. Nushatse kubangamira uwaryizeye urivuga nawe ntabwo agubwa neza, kuko ni izina rikomeye rikomeye ritangaje, rirakomeye. Muririmbyi nawe ejo bundi yaravuze aravanga iryo zina ryiza ndarikunda ry'umucunguzi wanjye. Iryo zina. Haleluya. Ongera witere iryo zina, uryishikamizeho, urigire irya mbere mu mirimo yawe yose, buri mu bikorwa byawe. Iryo zina urishyira imbere, izina rya Yesu ritandukanye n'ayandi yose. Ongera uryizere, ongera uryiringire. Ni izina ritajya rihinduka, ni izina. Ni izina ritangaje. Iryo zina ni izina riba riri mu Rwanda rikaba riri no mu mahanga. Iyo riri muri Kenya n'i Burayi riba rihari. Iryo zina kandi ntirijya risaba parasipa, ntabwo risaba oda kugira ngo rijye. Ntabwo ribanza gusaba uruhushya ngo ibyangombwa, oya. Ni izina rigaruka rikabera hose. Iryo zina. Izina rireba rikareba n'ibikomere biri ku mutima, ngo uwo mutima ukomeretse, iryo zina iryo niryo rihuki. Ryamara kukiza, ryabona ufite inzara yo mu maraso, rikaza rikagira uti rikaguhaza. Iryo zina kuryizera ni inyungu kuri wowe. Iryo zina kuryiringira ni umugisha ukomeye ku buzima bwawe. Iryo zina haleluya, ntagira ngo wongere wizere iryo zina cy'umucunguzi wacu. Iryo zina izina abadayimoni bumva bagahunga, ni izina abantu bataryubaha ntago bajya bagubwa neza, kuko ntibaryubaha. Iryo zina iyo urihamagaye mu gitondo, ukarihamagara saa sita, ukarihamagara nimugoroba, iryo zina ntabwo ryagenda umuntu urihamagara. Iryo zina rifite amatwi yumva, amaso yaryo aracyareba, maboko y'iryo zina aracyakora. Iryo zina ni izina rigize ute rikomeye, ngo umukiranutsi iyo arihungiyemo agira ute arakomera agashisha yumva. Reka mbabwire bene data, ibi bintu twajemo cyangwa se tubamo ntabwo twibeshye, nta nubwo twishutse, nta nubwo twayobye. Reka mbabwire ahubwo twahisemo neza kuza mu ibi bintu cyangwa se kwizera Umwami Yesu akatubera umukiza mu bugingo bwacu. Umuririmbyi Jovani Seja wundi yararimbye aravango kugukurikira ni byiza. Ntabwo twibeze. Haleluya. Hanyuma ejo bundi Pahulo yitegereje Yesu, aramureba aramwitegereza, arangije amubonana ikanzu imwe ntayihindura, amubonana urukweto rumwe ataruhindura, agira ikibazo nawe wakigira. Arangije kukigira
yegera Yesu aramubaza ati ariko abantu twebwe twagukurikiye abakwizeye bagukurikiye uzaduhemba iki nase nawe wabyibaza umuntu ntahindura ikanzu ibindi cyumweru kirarangiye ukwese muri kugendana ntahindu Yesu aramwitegereza buriya Yesu aratuze ahita amenya icyo ashatse kumubaza aramubwira ngo mukiri mu isi mukiri mu isi nzabakubira inshuro kandi nimugera no mu ijuru mbateganyirije n'iki n'ubugingo bivuga ngo uyu murimo dukora inyuma yaho hari iki hari inyungu imbere gato hari inyungu kandi twagiye tuzibona twarazibonye inyungu zo gukorera imana twarazibonye ubu no kuba wabyutse ukaza ukagera hano ukisanga aho washakaga kuburi nawe ni umugisha si inyungu se hari umuntu waryamye nijoro atekereza ko ari buze kuba hari ahantu ari bujye bira kuba wewe wabyutse bikemera ukaza ukagera hano uwo ni umugisha nizo nazo ni inyungu uyu munsi imana yongere ku minsi yawe yo kubaho nazo ni inyungu kuko byari wari no kuryama wabyuka bikanga iyo umuntu aryamye burya nta kintu upfuka ku mazuru ntacyo ushyira ku munwa amatwi nta kintu ushyiraho burya n'igisimba cyakaza kikinjira aho gishaka ariko no kuba wisanze uri muzima kandi ukisanga aho washakaga kuburi nawe ni umugisha haleluya haleluya turi kuvuga ku izina izina ridahinduka izina rihoraho izina riruta ayandi mazina izina rifite ubutware n'ubushobozi izina rikuraho ibyari bitari gukurwaho bigakurwaho izina riremesha bitari kuremwa bikabaho izina risura izina rikiza ibimuga n'ibirema izina risura izina rihumura impumyi zigahumuka izina rihingumba kubyara zigaheka amarira ya Hana havuyemo Samweli araheka amarira ya Sara havuyemo Isake iryo zina rireme bitari kuremeka bika iryo zina rirakomeye iryo zina riratangaje ndakuvuga ngo nta wamusimbura Yesu nawe ubyitegereje wasanga nawe wamusimbura nawe tekereza wibuka iminsi mwagendanye ahanyerera gufata ukuboko ntiwagwa mugendana ahamanuka arakurindira utagwa agutega haleluya imbaraga ze araba ngo utagwa wagiye ugendana nawe mu bihe byinshi bitandukanye ariko wibuke ko iryo zina niryo ryagize ute ryakuramiye iryo zina rijya riramira umuntu rikamwongerera iminsi yo kubaho akabaho iryo zina rirakomeye kuruta andi mazina yose yo mu isi iryo zina rijya ryubaka ibintu byari bisenyutse bikubakika iryo zina rijya ryubaka ingo zari zatandukanye zikongera zigasubirana iryo zina rijya ritanga ubuzima hari ukuntu twari tumeze kera twari tumeze nabi twari twarashize dusa nabi nta kenda ko kwambara hepfo nta haruguru kagasura mubona na Yesu kazanye ejo bundi kubera kumwizera byo kurya ntabyo haleluya ariko iryo zina rijya rirema ubuzima umuntu akongera akabaho yabonaga imbere ye bitari gukunda iryo zina rya Yesu zina rikomeye izina ryo kwizera izina ryo kwiringira izina ritangaje izina ryiza izina riruhura ngo indushyi rijya riruhura indushyi uburushyi bukavaho bugashyira bukarangira
nawe ukagenda wemye, nawe ukumva amahoro, nawe ukumva uguwe neza. Iryo zina namenye kuri se w'imigisha, Imana imuri ibihe, erega sina. Namenye kuri se w'imigisha, namenye kutanga ubuzima, Imana imuri ibihe, erega. Namenye kutanga amahoro, Imana yimuriri, ega. Namenye kuri se w'imfubyi, Imana yimuriri, ega. Sinakurekura. Yaravuze ngo namenye kuri Imana yimura ibi. Arabangwa rega ntago nakurekura. Ntabwo nagira ati ntabwo nakurekura, ntabwo nagira ute ntabwo nayirekura. Ivuge, ntabwo wagira ute ntabwo wagira ute. Kandi ujye ubwiza Imana ukuri, uyibwire ibikugoye n'ibikubabaje, uyibwire ibyo ubona udashoboye, weka kwirwanirira. Oya, rindira Imana izigira ute, izikurwanirire. Uwiteka ajya turwanira tukabibona, iyi Imana ijya ituvuganira tukabibona. Ni se w'imfubyi, haleluya. Abera hose icyarimwe, yageze ku bapfakazi ababera umugabo, yageze ku batagira shinge na rugero ahita mbese abagota bakagira ijambo, yageze ku muntu utagira epfo na ruguru ahita amubera umuryango. Iyi Imana ni Imana ijya yimura iki ibi. Amen. Amen. Hallelujah. Ni Imana yimura iki? Ijya yimura ibihe. Iri zina ryiza rya Yesu ni izina rikomeye, ni izina ritangaje, ni izina rimara umubabaro, ni izina rimara agahinda, ni izina, ni izina, ni izina. Hallelujah. Reka turyamamaze, rikwiye kwamamazwa. Abana b'abantu bajya bamamara, kumva bamamaye, bakamanika ibyapa ku muhanda ngo azaza mu Rwanda, ngo azaba ari kuri stade akamamara. Natwe reka twamamaze Kristo wacu, tuvuge ngo izina rye ni umunara ukomeye, umukiranutse ahungiramo akagira ute agakomera. Kandi urebye ni ukuri, kandi ni ukuri. Uko twaje tumeze ntabwo ariko tukimeze, twarahageze tugira ute, turakomera. Abagendaga basukumwa, yaduhaye imbaraga tugize ute, turakomeye. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Yesu nta muntu wamuvuga ngo amurangize uretse kumuvugaho gatoya, ni gatoya, kuko imirimo ye n'ibikorwa bye ni byiza ndetse biratangaje. Ntukamuveho niba waramaze kumenya ko yimura ibihe, ukamenya ko ari Imana yimura imisozi, ukamenya ko icyo avuze kiba, ukamenya ko yategetse bikomera, ukamenya ko ari we se w'imfubyi, ukamenya ko ari we mugabo w'apfakazi, ukamenya ko agira neza, ineza yiwe ukayibona, ukayiveho. Ariko ndagira ngo ushishikarize ngo komeza wizere iryo zina. Haleluya. Iryo zina rikomeye, iryo zina ridahinduka, iryo zina rikora imirimo n'ibitangaza, iryo zina ryazuye Lazaro, iryo zina ryazuye umwana wa Yayiro akava mu gituro, iryo zina ryahumuye impumyi, iryo zina ryakoze ibitangaza bikomeye, iryo zina ryageze ku nyanja rigakamya inyanja, Abisiraheli bakambukira ahantu humutse. Iryo zina ryakoze ibikomeye, iryo zina ryamamaye, iryo zina komeza uryizere, iryo zina rikomeye, iryo zina ridahinduka, iryo zina twaboneyemo ubugingo, iryo zina ndagira ngo nkubwire ukomeze uryizere, uryiringire. Kristo ntabwo ahinduka, no mu bantu bazaguhinduka ntabwo arimo, nta nubwo azigera guhinduka. Ongera umwizere, umwiyegamize, ongera umugire inshuti yawe ya bugufi, umugire inshuti, wongere umwizere kuruta uko wamwizeraga. Niba wari waranacogoye uvuga ngo ibyo yambwiye biratinze, wari umaze kunambuka, ndagira ngo nkubwire ngo wongere wizere iri zina rya Kristo
nizina rikomeye nizina rihindura ibintu bitari guhinduka bigahinduka nizina rikuraho ibyanze gukugora bikavaho nizina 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 haleluya nizina ry'icyubahiro nizina nizina hari abasore banze kurihemukira baravuga ngo ntabwo twarihemukira imana ishimwe banga kurihemukira baravuga ngo ntitwarihemukira shadarake na meshake na bedenego banga iri zina ho yadukuye turahibuka bibuka bari bambaye ubusa bibuka inzara yari yarabishe bibuka bataragiraga epfo na ruguru bibuka bafite uduhinda n'amaganya baribuka jya wibuka ntukajya wibagirwa baribuka bibuka Imana yabanye nabo bibuka Imana bagendanye bibuka Imana itarigeze ibata baribuka banga kurihemukirira izina baravuga ngo Imana yacu ntago dushobora kuyihemukira haleluya banga guhemukira iryo zina iyo umuntu yanze guhemukirira izina ntago rijya rimutererana mu byago no mu makuba iyo umuntu yanze guhemukirira izina yahuye n'intambara iri zina riramurwanirira iyo umuntu aryikomeje akarigumaho iri zina rikora ibintu bikomeye rikamuhindurira amateka agahinduka kubera kwizera iri zina haleluya amena mbese iri zina uracyagizera urumva ukirifitiye icyizere haleluya iri zina urumva nta ntege zagufashe rikagutandukanya n'iri zina bigatuma ucogora bigatuma ugenda gake mu gusenga kandi reka mbabwire ubundi y'Imana umuntu ushaka kuyihima yigumaho ntago wivumbura burya wivumbura wabyishe ahubwo ushaka kuyihima uyigumaho hari umuganga uherutse kuyifata nijoro yashaka kugendika akanga arayifata arayikomeza arabati ntabwo ndi bukure kurutampayike umugisha harabati ntabwo nkurekura jufata Imana uyikomeze ntukajye urekura icyo wamenye ntukarekura Imana ntukajye kure y'Imana tuba bugufi bw'Imana wumve icyo Imana ikuvugaho uzi iby'uyu munsi ariko iby'ejo ntabwo ubizi kandi niyo ibizi umenye uko ejo bizakugendekera umenye urugendo uko rumeze amen tujye gusenga imana komeza wizere iryo zina ntago rizaguhemukira komeza ugiringire iryo zina uzabaho neza kubera kuryizera reka dusenga imana data wa twese uri mu ijuru Imana ikomeye Imana igira neza haleluya Imana se w'imfubyi umugabo wapfakaje Imana ikomeye Imana idahinduka haleluya Imana iriho kandi izahoraho Mana ihabwe icyubahiro turagushimye kubw'izina ryawe haleluya turagushimye kubwira izina ryawe ryatumaze umubabaro izina ryaduhinduriye ubuzima izina twahuye naryo dushira intimba izina twahuye naryo dushonje turahaga izina turagushimiye kubw'izina ryawe Kristo izina ryiza ryawe turagushimiye kubw'izina ryawe izina ryatwubakiye ingo izina ryadutaruye mu magana menshi y'abanyabyaha ridukurayo turagushimiye kubw'izina ryawe abagabo baragushimiye kubwira izina ababyayi baragushimye kubwira izina abasore baragushimiye kubwira izina abakobwa baragushimye kubwira izina izina ryawe reka ryamamare n'abatararimenya bamenye ko izina ryawe ribeshaho ritanga ubuzima kugira ngo nabo bakwizere urakoze Yesu urakoze nyiringabo urakoze nyiribihe kubw'izina ryawe ryiza
Hereza abantu bawe imbaraga zo gukomeza kukwizera no kukwiringira be gucongozwa n'incabugo ahubwo bibuke kuri Imana igira neza. Urakoze Mana. Reka dusoze tugukomera amashyi tukuvugiriza impundu kuko izina ryawe ni ryiza. Urakoze urakarama. Amen.